Yesu ashimwe. Amazina yanjye ni Karorero Christophe. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko Imana yongeye kutugira neza, ikaba iduhaye kano kanya kugira ngo twongere gusangira ibyigisho bivuga ku mbaraga zayo, ku bukomezi bwayo, ku neza n'urukundo n'agakiza bya Yesu Kristo. Tugiye kuganira ku bitangaza bikiza 23 Yesu yagiye akora. Reka tubanze twumve ubuhamya butoya bugufiya bwa Pasiteri Yongico wari wavukiye mu muryango w'Ababuda akaza gukizwa. Ahangaha aratanga ubuhamya kuko naravukiye mu muryango w'Ababuda, ariko amaze kugira imyaka 17 arwara igituntu kimumerera nabi cyane. Yarivuza hose ntiyakira, ariko haza kuboneka umukozi w'Imana umwe, umuvugabutumwa, aza kumuganiriza amubwira yuko hariho Yesu ukiza. Arangije nubwo atari yarigeze abona Bibiliya, ariko aza gusoma Bibiliya, asomye kuko abona harimo gukiza kwa Yesu. Ahera aho ngaho rero aza kwizera Yesu, aza no kuba umuntu wizera cyane w'umunyamasengesho, aza no kuba umuntu ufite itorero rya mbere rinini ku isi. Ubu ndi kuvuga bino byigisho bye, ndi kumuvugaho ko mfite agahinda akora ku mino minsi yitabye Imana, kandi yari umunyamasengesho mukuru. Hanyuma turaza gukomeza twumva n'ibindi byigisho, dukomereza buri munsi tuba dushaka buri munsi tubabwira igitangaza kimwe, bigatuma utinyuka ugakomera ku Mana. Yesu abaho umugisha. La lecture m'a complètement bouleversé, parce qu'au travers d'elle, j'ai trouvé Jésus, le Fils de Dieu qui aime les pécheurs et sauve, qui aime les malades et guérit, qui aime les possédés et délivre, qui aime les morts et redonne la vie, et qui donne la paix, la vie, la joie à l'être humain. Je voulais être un chrétien, mais j'étais si malade. Atubwo rero umuntu amaze kumbwira gutyo, nahise menya Yesu avuze nyine ibintu byinshi cyane agenda akora. Ati nubaga nshaka kuba umukristo, ariko nari ndwaye ku buryo ntashoboraga nyine kujya mu rusengero. Que je ne pouvais pas aller à l'église. Un jour, je me suis agenouillé à côté de mon lit, j'ai ouvert mon cœur et j'ai dit: Jésus, si tu es vraiment le Fils de Dieu, s'il te plaît, viens dans mon cœur et sauve-moi. Ati umunsi umwe rero napfukamye imbere y'igitanda cyanjye, ndavuga ngo Yesu, niba kugukiza ngwino nsange, winjire mu mutima wanjye, hanyuma unkize. Immédiatement, j'ai vécu une expérience fantastique. J'ai senti une grande paix descendre sur moi. J'étais rempli de la présence de Dieu et Dieu m'a sauvé. Ati bitunguranye numvise igitangaza, numvise amahoro menshi mu mutima wanjye. Ati nuko Imana irankiza, gukira ariko kwakira agakiza. Personne ne m'avait dit que Jésus-Christ pouvait guérir, mais je l'avais lu dans ma Bible. Alors, nta muntu n'umwe wari wagize ambwira ko Yesu akiza, ariko narabisomye muri Bibiliya. Amen. Yesu arakiza, Yesu ni umwami. Amen. dis à Jésus: si tu me touches et me guéris, je travaillerai pour toi toute ma vie. Jésus a entendu ma prière et il m'a donné cette assurance. Atanga nahise mpiga umuhigo, ndavuga ngo Yesu nuramuka unkijije ukankiza buno burwayi, nzagukorera ubuzima bwanjye bwose. Je savais que j'allais être guéri. Pourtant, physiquement, je toussais encore beaucoup. J'avais de la fièvre, mais je savais dans mon âme que j'allais être guéri. 6 mois plus tard, j'étais guéri et j'ai pu me lever. Ahangaha aravuze ati narakororaga cyane bikomeye, kandi nari mfite n'umuriro mwinshi cyane, ariko mu mutima wanjye numvaga yuko ndi bukire tu,
uko byagenda kose. Imana ni nziza, Yesu ni mwiza, Imana duhe kwizera no kwikomeza ku Mana. Cela fait maintenant plus de 30 ans que je suis dans le ministère et je n'ai plus de problème avec mes poumons. Je bénéficie maintenant d'une santé fantastique grâce aux bénédictions de Dieu. Ati ubu bigatanga muri aho atashize imyaka 30 ndiho nkorera Imana, ubuzima bwanjye ni buzima, ibihaha byanjye ni bizima. Ati ndashima Imana mu by'ukuri kubw'uko yampaye ubuzima buzima. Imana ishimwe cyane bene data. Imana ni nziza, Imana yakoraga kera n'ubu ngo biracyakora. Kino cyigisho ni kirekire, uwagishaka yazambwira tukagifatanya nyine nkakimuha, ariko kano kanya reka turebe ibitangaza bindi Yesu yagiye akora ahandi. Reka dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ibice 4 umurongo wa 23 kugeza kuri 25. Haravuga ngo Yesu agenderera ab'i Galilaya hose, abigishiriza mu masinagogi yabo, ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza n'indwara zose n'ubumuga bw'abantu. Inkuru ye yamamara i Siriya yose, bamuzanira abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe, n'abatewe n'abadayimoni, n'abarwaye ibicuri n'ibirema arabakiza. Abantu benshi baramukurikira bavuye i Galilaya n'i Dekapoli n'i Yerusalemu n'i Yudaya no hakurya ya Yorodani. Amen. Mu by'ukuri urebye abantu bazaniye Yesu, bamuzaniye abantu bafite ibibazo gusa. Iyi nkuru yari yamaze kwamamara, bahita bamuzanira abarwayi. Niba ufite umurwayi, tugira indi rivuga ngo be mutimurira uze kwa Yesu, amakuba yawe uyamubwire, mubwire buhoro ibikuriza, wizere ijambo rye kandi wirira. Abarwayi bose babazaniye Yesu, barangiyeho ngo n'indembe, abarwaye indwara zitari zimwe, n'abatewe n'abadayimoni, n'abarwaye ibicuri n'ibirema arabakiza. Uyu munsi kumerewe kose bene data, meno minsi twatewe n'ikigeragezo cy'uko umuntu arwara. Abantu benshi bagiye mu bapfumu, umuntu yafatwa n'akabazo agatajya mu bapfumu, umuntu afatwa n'akabazo akajya mu bapfumu. Hadutse abapfumu babeshya abantu ngo baravura, ngo bagatanga n'imiti, ngo bakanasenga. Ariko nagira nkwinginga rwose ngo izere Imana, izere Yesu, umwikomezeho. Muri ingeri imaneza ngo wonjya nikomezaho, nta wundi ni Kristo, reka mubashimire ni Yesu ni umagije. Ndagira nkwingingo wikomeze kuri Kristo, Yesu aguhaze, Yesu akubere byose, ineza n'amahoro bye bikubeho. Tuba dushaka kumara ino minsi nka 25 cyangwa se 30 buri munsi tuguha igitangaza cyawe. Nawe kano kanya rero kino gitondo akiri igitangaza cyawe, wamenye ko Yesu akiza ubumuga bwose, akiza uburwayi bwose, akiza uko bimeze, uko wamerewe kose. Mwizere nk'uko yongicira mwizeye. Yararwaye igituntu kandi yari umubudiste, yari uvuka mu muryango w'ababuda, ariko aramwizera amwikomezaho kandi aramukiza koko. Nawe uyu munsi rero Yesu agukize, akira igitangaza cyawe no munsi, akira gukira, akira rwose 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 gukira kandi bitagira ingaruka, bitagira ukundi bihinduka umuntu. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Amen. Wari uri kumwe na mwene so Karorero Christophe mu cyigisho cyitwa akira igitangaza cyawe buri munsi. Amen.